Mane shimwe. Kuri ibyo yari bibabona ku imfa ryanjye byose na bizabumuriza. Izina rya Yesu urumuna ramwe. Kandi rezena umuntu wese uri mugiyemo abona amahoro. Amahoro yo mu mutima abona ibyishimo abona umunezero. Umuntu iyo yakiriye Yesu rero agira umunezero wawe udasanzwe. Amen. Amen. Dusenga. Haleluya. Iyo umuntu yakiriye Yesu hari ukuntu yumva bihindutse muri we. Yumva afite umunezero, yumva afite ibyishimo. Kandi no muri ubu buzima izina rya Yesu riradukomeza. Muri iki gihe cya none mu gihe kizaza, iyo wiringiye Yesu akubera byose. Wamwiringiye ntacyo azabura kandi ntazakorwa n'isoni. Amen. Haleluya. Amen. Imana twihereze icyubahiro. Icyubahiro ni icy'Imana. Amen. Amen.